Paradise umutsi udasanzwe ubwo amateka y'abayongeye guhinduka mu kwizera k'Uwiteka ndabirota ku nzozi kuzagaruka oh mama nasanzwe uri ingenzi mu buzima amuna kubura akaba yanava ku isima niko ko sinakwirengagiza ubutwari bwawe ko wakaraga kigabo nako birengagiza uwo mukayo amanywa nijoro utagoye kawe ugira ngo rebe ko naramuka n'ukuri ku bw'imitsi yari icumye imitekerereze birakenga y'amagambo ubutwari ukundaga kumbwira gukunda umurimo no kuba wantosaga nabyo nibyo ntare nako bitanga ndabyibuka tukiri kumwe nari mutoya sinigeze menya inabi Saburya ko kugama tajyakira nabwo twatandukanaga nisanze ndimbara ubuzima nanye nyandi ku mihari turi pikirwa kuro nikoramo mezwe ibikari nukuri ugarutse wanyi bageze byinshi nabuze gusa ukubona iruhande rwanje cyanyura oh mama dia ah Tony P once again itama wa munota nongire ngukore aho mama gukore aho rimwe risa itama wa munota ndibuka turi kumwe umosa marirangira uyu munsi simubona ma itama wa munota ese wagiye Kurani kote duniani wewe hauna kifani nyumbani ulifukuzwa kwa kunipatia amani na hata siku hizi haupati masikani ulivyojitolea nikumbukavyo nalia kushoto na kulia bado ulikimbilia utafutapo chakula ili nisije kufanja ulitaka nikuwe niwe mtu shujaa ulivyotarajia bado havijakunja machoni mwako leo machoza natiririka mama wangu sirie napenda utulie usiku na mchana manako sirari natafuta pesa wewe usiwe na hofu mama ni mama hata kiwa kipofu nishapofanikiwa utapata maisha kwa penzi la mke wako mwanu usisahau mama picha picha hala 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 itama wa munota nongire ngukore aho mama gukore aho rimwe risa itama wa munota ndibuka turi kumwe umosa marirangira uyu munsi simubona ma itama wa munota ese wagiye ma itama wa munota itama wa munota itama wa munota sobanura nyakuri wacyo urukundo rw'ukuri ukuri nta kubeshya ngomba nuri buri kimwe ndabaza ko bavuga ku imana Jaremya abantu muri maje yayo ubusowe mana I'm sorry wenjewe niko byumva ngo nibuka muto wihimumbuza ni winubye kubwa imbeho ya mate na marira yanje ukuruta nabaho waharaniye ko nasaba umugabo humurambirimo sinzaguteza imikemo nibuka njya kugenda impamba y'imanuro n'ubu nkigenderaho niyo wampaye ineza yiturwa indi mawe n'ukuri ndazirikana gusange ibyiza unkorera impuwe zawe n'urukundo ugira ntacyo nakwishyura ngo ntacyo nakwitura imana imwe mugenga izakwiture mama G-A-Tripaniki Mubyeyi mwiza imbere yanjye nta wundi ukuruta ni byinshi byiza ngukesha kuburi mama sizicuza aho utari nabyishimo na mba nagusize mu gahinda gusa nagiye umutima urite kukunyishyuza aho ndi sinorohewe na mba si bimwe bya kera niriza gukaguye guye ugahoza kuri ubu ndataka bagasonga naseka bagahikima impanuro wampaye ni ukuri naratandukiriye gusa nagiye sijye nyuma yo kubura umubyeyi nakundaga ahari kwa data hahiritse indiri y'ingona aho narambika ku musaya ibiryamirwa biragurishwa ntacyo utumva mabwa ikaze ku cyapa zimwe mu nkuru wumva ni mama si impimbano ndabizi ko nawe utorohewe na mba ushobora kuba unakeka ko nawe narabuze ubuzima siko biri ndacyashikamye kigabo nshimira rurema kuba gihumeka umwuka w'abazima biragoye kubivuga gusa nawe umbonye amaso yaguha ndagukumbura nkakubura ishavu n'agahinda bikanyica kagapica ngendana mu mufuka no kuri kanera stress zidashira ntiwabyumva uburyo ngutekereza amarira agashoka kukubura biragatabwa mu bikari by'Uwiteka niwe umwifurije kuguma mani hilo peacemakers itama wa munota nongire ngukore aho mama gukore aho rimwe risa itama wa munota